Yesu nashimwe cyane nshuti y'umusaraba mwene data. Ndagira ngo dukomeze dusangire ijambo ry'Imana turi gusoma muri Zaburi 23. Twarimo tureba umurongo waho wa mbere uvuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Noneho Zaburi nakunze mu Giswahili ho iravuga ngo Mwenyezi Mungu ni mucungaji wangu sitapungukiwa na kito. Ukoze translation ugasobanura gupungukiwa n'umuntu wahombye ufite ikintu kikamuvaho wabuze ikintu ariko mu kinyarwanda avuga ngo sinzakena, ariko hano uravuze ngo sinzagira icyo mbura. Muri byavuze ngo ntacyo nzamuburana. Njya nibaza iki kibazo, amagambo y'Imana kuri wowe ni ukuri, nta kintu wumva wamuburanye? Noneho ni ikibazo, ni iki kibazo gishobora gutuma ugira ikintu muburana? Ahangaho mbawe rubyumve neza, Imana igufashe kubyumva. Buriya iyo turi kurya ibiryo ntituba dukeneye ibiryo gusa, ahubwo tuba dukeneye ikiva mu biryo. Burya iyo uriye ibyo kurya hari vitamine, proteine biva mu biryo. Ntabwo ukeneye kurya gusa, ukeneye kiva mu biryo. N'ubuzima bwacu niko bumeze. Ubuzima bwacu amahoro Yesu aduha ayaduhana n'ibindi. Muri mwanditsi aravuze ngo yamuduhaye imuduhana n'ibindi. Ndakwereka uburyo cy'abantu batajya bamenya icyababayeho kandi bitwa abarokore ngo barakijwe bazi Yesu. Reka dufate urugero rw'Abisiraheli mu butayu, nibwo wabyumva neza. Imana yajyaga ibaha mana, mana byari ibyo bidahinduka. Reba nawe kumara imyaka 40 ibyo wariye mu gitondo ubiryana nimugoroba ubiryana saa sita, uhere ku wa mbere ugeze ku cyumweru, ufata ukwezi, ufata imyaka ubirye. Bageze igihe baravuga ngo imanu turayanze, nta kindi tubona n'imanu gusa, dukumbuye amadegede yo muri Egiputa ngo n'ibitungurusumu. Nyamara Bibiliya ikavuga ngo ibirenge byabo ntabwo byababyimbiyeho, imyenda ntiyabasaziyeho, nta n'ugeze arwara. Ariko kubera imitekerereze yo kubona variyete ibintu bitandukanye biri imbere yabo kugira ngo bimere yuko Imana iri iruhande rwabo. Naho Imana itungisha umuntu ubuntu bwayo, n'ubwo buntu bw'Imana yamara kubuzana ikabupfunyika mu icyo akeneye cyose, yarangiza bakanga ubuntu bw'Imana agashaka amadegede n'ibitunguru byo kwa Farawo. Aha nakwibutsa urundi rugero. Abisiraheli bigeze Imana yababwiye ati nzabiyoborera, baragendera bavuga ati muzaba muri ubwoko bwanjye, nzaba ndi perezida wanyu, igihugu n'ibyo wagitoranyije nzabatunga. Barayibwira ngo ya ntitugushaka, turashaka umwami, turashaka kumera nk'andi mahanga. Banga ubuyobozi bw'Imana bajya gushaka ubuyobozi bw'abantu. Ibyababayeho murabizi n'ingaruka byagize. Buriya rero umuntu w'Imana akwiye kujya amenya ngo ni ibiki ngira bimbiho nihariye ndakwiye ntasabye Imana yankoreye, aribyo nise ubuntu bwayo. Niyo mpamvu rero uyu mwanditsi yavuze ngo mwenyezi Mungu ni mucungaji wangu sitapungukiwa na kito, ngo Uwiteka ni umungeri wanjye ntacyo nzabura. Ese nyine bivuze iki? Abantu bafite Uwiteka nk'umungeri wabo nta kintu babura. Yashaka kuvuga iki? Yesu ashaka kuvuga ngo nzaguha amahoro atava mu biryo, atava mu myenda, atava mu mashuri, atava mu bwiza,
yaravuze ngo nzabaha amahoro isi idatanga. Niba ari ikintu abantu bakeneye ni ukugira amahoro. Imana iguhaye amahoro rero yapfundikamo ubuntu bwayo. Abarokore ba kera ari ikintu bagiraga amahoro, bakagira amahoro mu muraba kugizwa abantu babaseka. Abarokore nibaza umuntu agira umuraba, umuntu agira ibibazo, bamureka ntabarege, bamukubita ntabishyure. Ariko ntibamenyaga ikintu bakuye muri Yesu. Muri Yesu rero harimo ibintu bitagereranywa tuboneramo. Impamvu umwanditsi yavuze ati singiye guhangayika, reka nizere Imana ijye ibinkwiriye. Muri njye yavuze ngo ntabwo nkwiye kujya niganya nibaza uko ejo nzaba merewe. Uruzi ko ugoswe n'ubuntu bwayo gusa. Wowe reka kwigereranya n'abandi, wowe umenye ko uwihariye nta wundi muhuye, nta n'uwo muhwanye. Nurangiza urebe ubuntu bw'Imana bukuriho, aribyo muri njye yavuze ngo wari mugisha noneho Imana yakugabiye. Wari ntusige n'umwe mwinshi wo gutangaza. Yari ntabwo yari yabashije kuyibara, ariko Imana iguhe kubara ibikugose wahawe n'ubuntu bw'Imana. Muri Imana bane nawe.